indirimbo yanjye byo byumweru bibiri turi kuyikora ubwo nari mu Rwanda. Kugeza n'uyu munsi indirimbo ntiraboneka y'amadolari. Uriya mujama namuhaye amafaranga 15,000 by'amadolari. Dukorana indirimbo igomba guhita isohoka kwa kanya. Ibintu byose njyaho ndabyegeranya turabikora producer n'ikindi yishyura. So nguma muri hoteli reba consommation zose n'iki ukodesha imodoka ndaho ngaho. Ni ikibazo urumva ariko kugeza n'uyu munsi jama ntabwo arama indirimbo yacye. Mujya mumbwira namwe ukuntu tuzatera imbere igihe umuntu yicarana n'ibintu byawe. Mumvugire mugenda kwa Bruce Melody mumubwire uti indirimbo ya Saniri hehe VIP bimeze gute ko bikabije uti indirimbo yarayishaka cyangwa ansubize utwanjye twose 32,000 spendinze kubera nicaye aho ngaho urumva ayasubize ubundi turangizanye kuko indirimbo yanjye iri hehe amezi abaye abiri ndahamagara njye murabizi ntabwo ndi mu Rwanda urumva ariko iyo mwaza kuri davare nkahamagara ndi bizi vipi indirimbo yanjye iri hehe bimeze gute ntabwo ari gufata telefone najya kwa producer Bruce Melody hoya ntabwo telefone ntabwo indirimbo aravuga ko igifite ibibazo indirimbo irimo irakorerwa mu buhe bushakashatsi indirimbo yanjye umuntu uvuze ngo ikiba ibifu ayaguritwa ya Bruce Melody rero yabisatse ubundi niyo Bruce Melody urumva so niduhura twadutse amanzanyora imisatsi nzapfura ubwo rero niba ukunda Bruce Melody go now tell him bring sunny song na leka kungola yabonye indirimbo yitwa reka kungola nawe si ukungola wa blues ulango yungeza wallahi yesu we reka mbanze nk'ikintu aho gutaza no kunyuza na muzisho barambwe ngo nzagupfupfunyuremo ngo ugufu nimba ari ubw'ubugari nimba ari ubw'iki I don't know ubwo gufu rero nzaza kubugushakamo nango ngo sani ko indirimbo ziguhenda cyane 32 ni menshi cyane my friend if you want to make a good song how much do you think it will cost njye maragira ngo njye njya gushopinga mbere kamafagitire mba naguze mubwira ngo uyu mwenda nkuguze aya ngaya niba ubishaka mujye mumbwira mbazanire fagitire ntabwo mbikora kuko nta kampani iba iri bunyishyure urumva hari kampani iri kunyishyura umva nkubwire nuko uzana fagitire niba nakoresheje 10,000,000 bakamenya agaciro k'amafaranga bagomba kwishyura so kubera ko nta kampani unyishyura I don't care ariko niba ushaka gukora ikintu cyiza kirahenda kuri aba director nta mikino baba bafite urumva umuhanzi we rero kugira ngo mukorane indirimbo barakubwira ngo kamera yonyine ngo kuyikodesha ni 5,500 abakozi bonyine sinzi ngo bakeneye 3,400 by'amadolari 32,000 ahubwo ni make narakoranye n'umuhanzi usiko wasaze ubusimbuze ngo ngiye kwa Wasafi nta 100,000 by'amadolari mfite ngo kwa Diamond ndaregutse ngo Diamond dukorane kurabo my dear mfite ibihumbi byanjye ijana by'amadolari nkajya kwa Diamond indirimbo yasohoka kandi nziza ukemera ariko kubera ko ntayo mfite niyo nabwira Diamond ngo nzajya mukorera siki niyo navuga ngo nzaba umugoyi w'imyaka yose yabyemera indirimbo kuzikora zirahenze urumva niba ushaka gukora indirimbo ugakora video uri international igakinwa ahantu hose ziba zihenze ubwo uzajya ubona abasitari hariya kuri televiziyo ni iki ugira ngo ntago baba bahenzwe rero my friend indirimbo zirahenda kuzikora ubwo rero niba wumvaga ko uzaba umuhanzi uzamenya ngo ugiye kuba umuhanzi bigenze gute abenshi barabishyurira bakabakora poromosiyo nabo amafaranga yaza sharing ubwo rero iyo udafite support sponsor ariwo ku giti cyawe
hano my friend hano haranyega nyega umifuka ikofi zigomba gucika ihangane indirimbo izaza ureke kurakara my friend ngomba kurakara amafaranga ni menshi igihe cyaragiye indirimbo narahebye ariko uriya mutipe tu uretse nawe ubwo bufurata umbwiye nzajya kuba umufufunyuramo nzabutekesha ubugari ubwo bugari buzaribwa na mikoro ubwo bugari buzaribwa na bafure ku buryo nta wundi muhanzi uzongera gukora ibintu nk'ibyo sawa Franco asane uza muvudure ufufu ayiguhereze warahazayima ngo bitesani ikibando ibinyira ngo nabibonye sani bihorere abo nta cyo bazi ndagukunda thank you so much Franco nta kintu bazi walaye ngo 32 by'amadolari ngo indirimbo zirahenze nose bazi ko ari imikino nose njya indirimbo nyikoze nka tsinda uzi ko naza kuririmba iwawe kubuntu my friend bo Kenya n'abanebwe Europe turakora niyo iraka abanyakenya ntabwo ari abanebwe sha abanyakenya barakora ahubwo bo barazituka bagatakare mu biro batahakara ariko ikora muri resitora saa sita z'ijoro sani najyaga nsanga wavuye live none ngusanzeho I am so happy you are nice to play your trust everybody thank you so much dear always mbandi live ahubwo akenshi ayenzaho kare bitewe n'akazi mfite mu gitondo kugira ngo umuntu ukuntu ndyama so iyo nzi ko ndi bubyuke nta kibazo masaha yine masaha atanu cyangwa se nkabyuka saa tatu saa yine nkaba mvuye aha nabwo nta kibazo ku masaha nk'aya I love you Mutesi none se ko Bruce Melody yakugoye uzabigenza gute yakugoye uzabigenza ute eh Fiona please you beat the door till I was scared sorry for this so guys Bruce arimo arangora ariko reka mubwire nta muntu ushobora kugora gutyo tu urumva Bruce Melody mereza Melody yanjye Melody niba witwa Bruce Melody tereza Melody yanjye I'm getting hot. Your story is gonna kill me. Murebe ukuntu nashyushye bafana ba Bruce Melody. Murabona icyo cyane mfite? Genda kumva. None rero wowe mufana wa Bruce kanze nanagukura inzira. Go. Vao. Tama. So ushaka kunkura kubera ndi umufana wa Bruce baho kandi we ndi n'umufana wawe mwebe uri uwanjye ubu rero urahagarara kugira ngo Bruce atazakugoroka yere kubona isura yawe buvuyeho wowe urebere gusa twumvise audio mufite mwese nakumvise audio yahehe ndakubwira byose yarabibitse mu mufuka we byose arabyifitiye can't you speak English miss sorry I can't speak English I'm using Kinyarwanda because this channel we need to use our language and English yes sometime a little bit okay ngo ni igisambo ehe umva uramenye utazana mutumiri wawe ibisambo ntabwo ubizi ngo ni igisambo uzibeshye umuhamagari wawe uhishije bya saa sita urebe ukuntu ubwirirwa ngo niwivuge bebe
ese yo kumbe arakugoye nawe walaye kumbe arangoye ngo indirimbo nibirangora ngo nyirayo nibirangora mbega kungora gukomeye abaye amabuye amabuye amwe manini ninyo bitamena ubwo rero ndabinginze mumbere inyundo mumbere imisumari mumbere inzembe mumbere imikasi mukatagura iyo migozi yose mibi iri muri izi nzira indirimbo yanjye isohoke walayi burusi ndakwinginze purisi give me my song please my fans are crying I am crying don't you see that I am crying I need my song I'm begging you $32 ku ndirimbo eh my friend $32 $32,000 ugomba kwishyura umuhanzi ukishyura ukora indirimbo ukishyura ukora mastering ukishyura umwanditsi indirimbo iragurwa my friend eh ukishyura abantu baza kukudirectinga muri studio banza wumve cosmos yo zose ukagira gute yewe ukabagurira n'ibyo kunywa kugira ngo bacangamuke warangiza ukishyura videwo ukishyura ababyinnyi ntabwo baza kubyinira ubuntu ukishyura abakozi baza muri videwo ukishyura n'abantu baza gushungira kugira ngo videwo ibe yashyushye habe hameze neza ukishyura ukagura ibikoresho byose byo gukora ahubwo ni make kwari akazi my friend uzingwa kuba umuhanzi niyo mpamvu babyituma mwita umuhanzi uba warahanze ibintu mpaka ukabikora ntabwo byoroshye kuba umuhanzi rero ngo it's not all our followers that understand what you are speaking I know darling I know but I'm talking about somebody who I pay to make the song this guy I pay him $15,000 and then you know what's happened he keep my song and after that I have to buy a song I have to pay everything in the studio I have to pay a director I have to pay people who has to direct me how to sing to show me everything in the studio to look melody for me melody now I mean like sound the song sound and then I pay for director, I pay for dancers, I pay for location, my friend, for video, Jesus, makeup artist, do whatever. And the video, when we shoot the video, it wasn't in one day. The video takes 1 week for shooting, every day. Nira mkisote, muzareba video, ukunimezi, na akaga. Ni video yatwaye umwanya ni video yatwaye akazi ariko ikibazo iyo video ibitswe nka Black Diamond muri museum kiboneka ubu iyo video iboneka iri hehe ngo tuyirebe aza guhaguruka mu kanya abasheri haha ati uzirungike nzirungikeki ese uri kunywa iki ndimo ndanywa ibigoryi byaho ngaho ngo ni amata ariko wirakara sheri ntabwo narakaye ariko umujinya wica umuntu ahubwo nendaga no kurira nuko nihanganye kuko ndi live nihanganye urumva ndakanywa amafaranga umuntu akagenda agatwara indirimbo yawe ntayiguhe umwanya ukawutatu ubu ngubu sinibaze niba nzongera kuririmana n'umuhanzi ngo bimeze gutya ngo ni business reka da n'ibindi urumva so Jesus mbese ni hatara uyu muntu nashyizeho nawe yangoye yanze kuva yaba haragiye ngira ngo cyari ikibazo cya network
nabigerageje biranga ntiyavaho nawe sinzi ibyo yibereye mu mwaka Germana ni mujya muza live mujya mumenya ikintu mujye gukora live kuko mba muri kuncisha mu jisho kandi simbikumva ewana namukuyeho yagiye ngo kuraho uwo muntu namukuyeho sheri byemeye nakomeze kugerageza biranga urumva so Sandra I'm sorry twari muri ibi ariko ndajya mubwire ngo sorry kuko byanshanze kabisa so ndagukunda cyane nanjye ndabakunda abashiri ndabakunda byahatari mwihangane kuri uyu munsi narakaye sane ndagukunda ndagukeneye nanjye ndabakeneye cyane furako Bruce rwose azaguhe your song love you darling muri thank you a lot mugene mumubwire Bruce mumwandikire comments mumwinge yambwire basi Sami yabuze please I'm begging you mumfashe mumubwire ampe indirimbo yanjye urumva kuko ni ikibazo gikomeye Bruce yangumaniye indirimbo sa ntago nzi impamvu mwene agahinda muzi urarigenza hano sha nababaye nikaruma rimwe na rimwe mukatsa se kuki wishimye niki none mbigenze none bite n'agahinda mfite k'indirimbo n'ibibazo n'iki mwabitekereza mfanga agiye kuri indirimbo umva none sinabona n'ukuntu nkora indi ndirimbo ngo nshore mwandi mafaranga umva ko ntibibazo ndi nawe ati Bruce Melody afite birthday uyu munsi mubabarire ok mwifurize happy birthday nziza iminsi mukuru mwiza agira isabukuru nziza y'amavuko yewe ibyo yifuje byose inzozi ze zose zizabe ukuri muri uyu mwaka ariko mwifurije ko yagira umutima wo kuba yampereza indirimbo yanjye icyo nacyo ni ikintu nkeneye muri uyu mwaka mushyashya basi utangiye kuva uyu munsi wavutse ihangane uze uri mushyashya umeze nk'umubebe dore ko ababebe nta shyari naki nta kintu kibi baba bifite nta kintu baba bazi nk'umubebe kuma indirimbo yanjye please I'm begging you ngo ihangane rwose sani nta kundi nyine ngo ntawuburana n'umuhamba urumva so that's what happened to me Franco ntabwo naza kuri WhatsApp nona after live it's okay ngo love you sani bihoze ze abo nta kubito wati inzara nziza oh merci I love my nose you know I don't know mbese najya nkoresha inzara hanze buri gihe najya nkoresha inzara uko traveling nzara but I'm so lucky now in Kenya we have someone who can make nose for us and he's not so expensive he charge exactly same money in another country international country charge so I am happy so always I'm going to be with my nose so iyo nyenda nayikunze sani wow thank you so much actually nyenda niyo muri fashion nova darling fashion nova ariko yakera tuje inyuma byagenze gute sheri Bruce Melody yanyimye indirimbo yanjye angeza alikungola
ari malangora kuko indirimbo yanjye imaze iminsi myinshi amezi atatu arashize indirimbo irasohoka indirimbo irasohoka ku wa mbere ku wa kabiri ku wa mbere ku wa kabiri weekend ku wa gatatu reka damu yabisi nabivuze igihe kinini mbabwira ni imana nifasha muri weekend irimo irasuka ndetse nuko bimeze ntago ariko bimeze ndagukunda nanjye ishimwe I love you so much guys wow they are really nice girls azikora neza ya yeah. Akora inzara neza cyane yagiye kubyigira mu Bushinwa so ni umuprofessional umungubu nawe arigisha gukora inzara ariko niwe muntu ho bakora inzara neza amajeria original n'iki byose so niwe wenyine wenyine muri Nairobi abandi ntibarabimenya So I'm happy, can I have my nails done? Leka ku ku kungola, oya leka ku ku kungola. Blues melody, leka kungola. Blues melody, leka kungola. Mindi dembaya je, mindi dembaya je. Na buzi bitatsi, na buzi bitatsi, na buzi kutya. Indirimbo yanjye Mr. Blues I'm begging you miss you Sane I miss you too Chuma hey you are welcome niyo baheza urampamagara kuri WhatsApp baby okay I will ngo iyo ndirimbo birangiye tutayumvisha ubwo indirimbo ntabwo mwayumva nose ndayikura he ndimo ndarira nanjye kubera ko nkeneye indirimbo yanjye mugende mubwire Bruce Melody ame indirimbo yanjye jameni Kiswahili ndiyo najua Kiswahili kisafi kabisa lakini hapa watu wengi hawafahamu Kiswahili wanaongea Kiswahili ni kidogo ni wachache sana kwa hivyo inabidi tukatumie Kinyarwanda wala Kiingereza wengine ma diaspora so hapo mtanisamea jameni lakini karibu sana na wapenda sana Salim iwe ihangane bebe Sherina nakundi tu ubumbese mpfushije magazi iyo launch Evo niyihe launch launch ntabwo ndamenye ikintu ushatse kuvuga hello izige gusiga agatilo neza ariko simututse unzige gusiga tilo neza hehe sano ku maso hehe my friend makeup ziratandukanye biterwa n'umuntu so hari makeup ziri loyal ziri family normal classic hari na too much hari makeup no no za zindi umuntu yisiga kiba wamenya ngo uyu ni kanaka excuse me thank you niba utananutse unukiyemo uzi we love you I love you too hey indirimbo kwa kolanye o niyo yakwandikiye ari ayiguhe rwose umva umuntu wanyandikiye indirimbo umuntu naguzeho indirimbo umuntu waje kuhigisha kuririmba n'iki byose narabikoze so Bruce Melody twakoranye indirimbo urumva twakoranye indirimbo turaririmba turarekodinga dukora video ariko ntayo nabonye meze nk'umuntu waguze umwenda online cyangwa urukweto rugaheraga mu kandi warishyuye I don't know mbese ubu nabuze na peti yo kunywa ariko tu ntako ndi bwihangana I look good with love. Bruce in the mwanze. Oh yeah, n'umwange. Bruce n'umwange. Ahubwo buriya nuko atajya mbwiza kuri ngambira ukuntu bimeze. Mwange Bruce wawe sheri.
mwanange Bruce no wawe nta muntu dahemuka urumva. So ikintu nshaka nuko ngiye mbatumye mugende mu ubwo wagenda umwumvise uti watanze indirimbo y'abandi, hanyuma ubwo mutegereze mwumva nyine ubwo tuzamenya uko byagenze, nanjye ubwo nibwo nzaga sinzi, I don't know what's going on, I don't know. None kumbi uyu munsi ni na birthday yawe, congratulations. Hanyuma nari nzi ko ari birthday yawe. Rimwe na rimwe najyaga ngira ngo wenda urarwaye cyangwa nturi no mu gihugu, kumbe urabona byari byiza nabyo kubivuga. Ndagukunda. Ishimwe, I love you too. Bita tuna fahamu. Aya, sawa basi, karibu sana Emily Media. Bianca, Bianco, ngo umeshindaje? Niko poa sana. Basi hagalala turebe Gucci bukanya ngo I love you always, Sherry, I love you too. Bula komeye cyane, wanayenda komeye cyane kuko iyo mana komeye mba naraguye hasi muri gatanu kirako baguhe ibyawe warahe ibwami byanjye uyu munsi ushore ndakeka ko yabaye ibyanjye gusa nari muri mudu ubu yagiye. So, I want to meet you one day, sweetheart. Yeah, guys, I will try to do something in Rwanda. People who are there, you can come and see me. Okay? Mimi napenda ukiongea Kiswahili kwao. Kiswahili kinakwenda juu sana. If you speak Kiswahili, I send a good gift. You send me a good gift, yes, but my gift is you to be here, my darling. And all these people I have here, they are my gifts. Kwa hivyo sijui nitafanyaje, maana yake nikiongea Kiswahili nikikuona basi naongea, lakini sipokuona siongei, maana yake saizi hata hawaelewi tumeongea nini. So utanisamea tu. Wabaye iki provisheri wanje nta kintu nabaye, ikibazo mfite ni indirimbo yanjye batwaye. Noneho uyu munsi wo numva wapi? Haguruka Sherry, ndaje maguruke, please haguruka. Ko bibaye ikibazo, umuntu ubabaza sane nta mahoro azagira pe, ndababaye pe. Walayihangane nta kundi nirwo napfushije, ariko ntabwo ari umunyamahanga, ni umuntu w'iwacu, turi bumubwire ihangane. Basi arari ijoro cyangwa umunsi umwe arebe nicye kibura bamitirimbo Sherry, kuko nzi ko byose byaragiye, ariko indirimbo simbaze ahantu bayibitse. N'imbiri muri museum y'umuziki ngo izagurishwe muri 2020 ntabwo mbizi. Menye ishaka kujyanwa muri expo Dubai. Thank you so much. Nihanganye Muhoza. Uyu mubura nibi isigaye sha muri Kenya habo mu sindabona igihugu kigira umwe muri Kenya. Yo pole nakundi sweetheart. Oya Bruce nani ndirimbo yanjye waraye arye mba numva si uwumanuke ngo ndamukurahe ndamugira gute arajya na cya kibonza ngo ni mubi. Cya kibonza cyitwa mubi murakizi cya Bruce kirekire kiriya cyakuniga, iyo kitaba kiriya waraye njye Bruce nari ugazamukutire mu nzira, sibyo kunonoho nzagenda mbakure mwamafu bandangiye umuti ngo ni ukubakura mwubu.